umuziki uri subjective, buri wese abona ibintu mu ruhande rwe. Ntabwo navuga muri rusange ngo ingwe niyo muhanga, gusa ku giti cyanjye bitewe n'umuziki nkunda kumva, Marina niwe ushobora kuba akora umuziki numva nkumva wa niwo mwiza, niwo mprefera ku giti cyanjye. Hagati ya Clarisse Karasira na Aline Sano, ninde wa prefera? Nkurikije ukuntu wenda nagiye njya mu ma karaoke menshi cyangwa se nkabona ama performance menshi ya Aline Sano, ntabwo nigeze mbona ama performance menshi ya Clarisse Karasira cyangwa se wenda indirimbo ze nyinshi. Niyo mpamvu akenshi mprefera ku Aline Sano, kuko wenda ariwe nabonye ibihangano bye byinshi n'ubuhanga bwe. Kamariza ati: Languages and Driving School, twibutse ko barimo barigisha noneho permis provisoire cyangwa se uruhushya rw'agateganyo bakoresheje murandasi cyangwa se online. Kamariza at Languages and Driving School mwayikura hehe? Ni Kimironko ruguru ya Kopedu. Ni ze service babaha? Mushobora kujya kwiga prime ya Burundi nyuma y'uko COVID-19 izabicogoye. Mushobora kwiyandikisha mu kiga permis provisoire mu buryo bwa online, mukaba mwazabasha kuva muri guma mu rugo bitamujya gushaka permis provisoire. Mushobora kwiga indimi zirimo Icyongereza, Igifaransa, Igishinwa n'Igiswahili, mukaba mwamenya indimi zirenze enye mu kanya nk'ako guhumbya ku mafaranga make yanyu. Alright, it's peace maker na Inyarwanda show. Uko twatiye tugize amakuru y'ikimiro, ariko none turi gusoza ukwezi twabanye mu kwezi kwa mbere kutari koroshye kwaguma mu rugo, ariko turagenda tugana ku musozo. Ntabwo tuzi niba ukwezi kwa kabizoro, ariko turasabwa gukomeza kwirinda n'ubundi gahunda yaguma mu rugo, ariko tugakomeza kwirinda COVID-19. Tuzatsinda twese mwe dufatanyije. Ni Inyarwanda show uyu munsi, ntabwo bisanzwe turakira umutumirwa n'umuhanzi. Turagenda tuganira tumaze uko uyu mwaka gahunda abona iteye umuziki we, uko yatangiye umuziki, ndetse n'ibibazo byinshi cyane abantu bagenda bibaza ku muhanzi, ku mustari. Ni Peacemaker MF Filmzi arahari. Jabless Nyarwanda show tubaha ikaze none, ariko turi kumwe n'umutumirwa w'umunsi. Dusoza ukwezi tujya tuganira ku makuru y'ibyamamare n'icyumweru cyangwa se n'ukwezi kwaranzwe n'udushya tudasanzwe. Turi kumwe na Pacifique ariko azwi nka Clout cyangwa se Clout, akaririmba R&B na hip hop. Tubaha ikaze mu Nyarwanda show. Murakoze cyane. Clout, ubundi Clout ni izina risobanuye iki ku Clout bisobanuye influence cyangwa se power ku kintu. Ubundi ahantu izina ryaturutse ni ku ishuri niga mu wa kane secondaire, twari turi gushaka amazina yo gushyira mu ikayi yari imeze nka WhatsApp twakoreshaga muri classe. So nari ndimo najya ndeba muri dictionnaire ndeba karakteri nshobora kuba mfite ku bantu twigana muri classe, mbona hari aka influence mba mfite na ku bantu twigana. So mpita ndeba synonyme ya influence, mbona Clout, mpita ndihitamo gutyo. Yes, turaganira umuhanzi urumuririmbyi, ariko none reka tuve mu kuganira turebe abantu tubumvise ko turi kumwe n'umuhanzi waririmba akaririmbo kamwe karirimba gahoza abantu bakumva ko kuko uri umuririmbyi utari umunyamitwe. Nzanira zimwe zawe magic zawe ndashaka vibes zawe, I ain't got no time nagutegereza, fly fly back in nkeneye magic zawe. Nta ndirimbo y'ikinyarwanda ufite karaho ngo tunagireho y'ikinyarwanda cya kenyewe kero? Akenshi nyine umuntu agenda avanga idimo gake, ariko kandebe mbikoriyo ndi kumwe nawe, numva confidence around you, nubu if you tell me let's go ntacyo nagukorera, I swear to God n'urw'imisaraba zimya amatara ndakumurikira. Umuntu agenda avanga indimi mu kuntu. Clout, urugendo rw'umusiki rwatangiye ryari winjira muri studio? Ninjiye muri studio bwa mbere muri 2016 kwa David Denko, nagiye kuri recording indirimbo yitwa Isahani ya hip hop. Isahani ya hip hop. David Denko ni umwe producer b'abahanga ariko badakunda kuvugwa. Ntago izina rye ntirikunda kugarukaho cyane, ubwo nawe ntago azagukwamisha ugakwama tukakubura. Ni actually niyo ndirimbo yonyine nakoreyeyo, nahuye nawe kubera ko
nari inshuti na Scott producer wanje kandi producer wanje Scott yaraziranye na Davidenko kureba yarafite access niyo muntu twagiye gukora bwa mbere ariko ntago ari nakomeze gukorana nawe Davidenko ubuntu buhanga bwari ubugenyo n'abandi nyuma mwakoranye Davidenko ni umuhanga muri hip hop cyane kuva na kera indirimbo ziza hip hop nizo zari ganzaga cyane niyo mpamvu twanamuhisemo kuko indirimbo twari tugiye gukora yari hip hop tureba umu producer ushobora kuba akomeye kuri hip hop ayizobereyemo abari mpamvu twamuhisemo so arakomeye muri hip hop ni umuhanga cyane hip hop se kitari gucuruza muri iminsi mu Rwanda kuki uyikora bon ntabwo navuga kitari gucuruza wo hip hop nkayo kuko hip hop irimo ibice byinshi irimo trap irimo crank irimo ibintu byinshi muri no minsi navuga ko trap niyo iri kwiganza cyane iyo njyana rero nayo iri mu njyana nkora kuyikora ni njyana igezweho kandi irakunzwe nawe urabizi arabanzi nk'ubu benshi bari kuyikora yuvuze gucuruza sinzi ariko ni injyana ubu ngubu igezweho abaraperi bakunda kuvugwaho imitwe leta myiza muri sosiyete ari nayo mpamvu ubona nyine itangazamakuru na sosiyete stiri ntabwo warumva neza ko hip hop yaba injyana nka za ndini na za afrobeat nibyo ndetse niwe uzakurikira ukumvisha abantu ko ari amateka yarangiye biri kugenda bihinduka nk'uko biri kugaragara biri kugenda bihinduka kera abantu bakoraga hip hop ntabwo bari benshi cyane nk'abakoraga R&B na Afrobeat n'iki niyo mpamvu R&B na Afrobeat byiganzaga ariko muri ino minsi abantu bakora trap by'umwihariko trap bari kugenda baba benshi nanjye ndi wenda muri urwo ruhande nubwo nkora na Afrobeat ninjyana iri kugenda yigaragaza ninjyana abantu bose bari kugenda bumva ninjyana wumva ukayiyumvamo ntabwo ari nka hip hop bigusaba cyane gukurikira lyrics ukazumva ukayita ariko trap ifite n'uburyo iguha vibe ukayibyina ukaba wayibyina so iri a little bit close kuri R&B cyangwa Afrobeat mu buryo bwo gukundwa watunguwe n'ikinjira muri studio bwa mbere ninjira muri studio bwa mbere bo natunguwe n'ukuntu ubwoba nari mfite ntabwo nari ndishoboye ukundi buze nsoundinga kuko aribwo bamenyereye nari ngiye muri studio natunguwe n'ukuntu take ya mbere nakoze yahise iza ari nziza kandi aribwo bwa mbere ngezemo na producer arambwira ati nibwo bwa mbere ukoze ndamubwira nibwo bwa mbere nkoze yanga kubanza kubyemera kuko byari byiza bidahuye n'umuntu ugiye muri studio bwa mbere maze kuva kwa Davidenko nahagaritseho umuziki mo gatoya nyuma naje gukomeza gukorana na Scott producer wanjye nakoranye na Nganji then nza gukorana na Kini producer Kini ubu ngubu maze kugira EP izi ndirimbo ziri hanze mfite EP iri hanze nyine nshyashya yitwa Magic za Cloud iri ndirimbo esheshatu na Afrobeat ndetse na Dancehall Pop ariko mbere yaho hari izindi ndirimbo ebyiri zari zaragiye hanze yitwa Ndi Fresh n'iyitwa Ok imwe ya Trap n'indi ya Afro Trap wakoranye na Nganji ni umwe mu bazamuye Bushari na Kenya Trap wigeze wifuza ko wakorana na Bushari kugira ngo nawe ubashe kuzamura izina ryawe muri Trap Bushari twarakoranye kuri album yasohoye yitwa Ibihe Birindwi twakoranyeho indirimbo yitwa Diamond twari twarakoranye na mbere mu ndirimbo zabanje za kera iyo bita bizashira ariko nyuma ngiye guhagarika mu muziki mo gatoya ngarutse nibwo twakoranye kuri album ye nshyashya Ibihe Birindwi indirimbo yitwa Diamond Bushari uvuga ko atazi kwandika n'ikigorana bitrayi nibyo nkaye mwakoranye sinzi uwo muntu wumva trap cyane ukumva flow ya Bitray ukumva na flow ya Bushari ntabwo ntekereza ukuntu wahita utekereza ko Bitray yandikira Bushari igihe njye nari mpari muri studio nta na rimwe nigeze mbona Bitray yandikira Bushari abari byo ni noneho byo gushaka ko Bitray yurira kuri Bushari sinzi ntabwo wavuga ko Bitray ari gushaka kurira kuri Bushari ko Bitray afite izina rye ryihariye ku ruhande numva umuntu atavuga ko ashaka kumuriraho already afite izina rye ku ruhande yes mwakoranye kuri album ubona arafashwe ajyanywe kwa kabuga mara y'igihe iyo ubonye Bushari umvutwe yari afite no gufatwa akajyanwa kubera ibiyobyabwenge nkawe mwakoranye mukafite kuri album uramuzi wabyakiriye gute mu buzima buri muntu agiye afite ubuzima bwe bwihariye ntabwo ari ibintu bishimishije ariko buri wese ajya afite utuntu tudu secrets mu buzima twihariye dushaka gutuma akora ibintu runaka nanemeza ko byanze bikunze iyo ikintu nka kiriya kibaye ukajyayo ukavayo umuntu yisubiraho bikava mu nzira ubuzima bugakomeza iyo urebye nk'umunsi wa Riderman muri iyi minsi ukagiranye n'ukuntu mwakuze mumubona ubona ari gutera imbere cyangwa ubona umuziki nyine waramusize ataza isoko rigeze
Riderman nko kugiti cyanje nakuze numva Riderman cyane muri no minsi bo ntago ari gukora nk'ukuntu nk'umuvuduko yarariho mu myaka yashize muri hip hop bitewe nuko hip hop ninjyana ihinduka njyana ikura nk'izindi njyana injyana irahinduka akaza mutundi duce akazamo trap iyo rero njyana ihindutse ntuhindukane nayo akenshi ugakomeza wenda uguma mu ruhande rukiri inyuma cyane akenshi bituma abari gukora iyo njyana iri kugerwaho muri iyo minsi bazamuka kurusha ahantu ari wenda usibye kuba nyine nta ndirimbo nyinshi ari gukora ntago sinzi ko navuga ngo ni ugusubira inyuma ariko nta ndirimbo nyinshi ari gukora ugereranyije n'urwego trap iriho nubwo yagerageza gukora trap hari abaproducer ba trap benshi ubu ngubu bariho iyo ugerageje kujya muri trap ariko ntuyikorane n'abaproducer ba trap wenda bahari bakomeye bayizi bayisobanukiwe bashobora kuba batazwi ariko aribo bayizi kurusha producer bakomeye hari ba Scott hari ba Dizzo hari ba Z hari ba Kinabit na producer baba bayizi kuruta producer bakomeye iyo rero ukorana n'umuproducer utazi iyo njyana kenshi nawe ntagiza mu buryo yakabayizamo nukuvuga ngo byewe ko umuhanzi umuziki umusiga umuhanzi umuziki uramusiga none si umusize ntajyane na ubwo turamubura akenshi barabura hari abahanzi benshi twagiye tubura ariko Riderman ni umuhanzi akenshi yagiye ajyana n'injyana ajyana no gukura kw'injyana kugira ngo old school yaraje yari ihari azana crank ni revolution yakoze n'umuntu ugenda ajyana n'injyana neza ko biragoye kuba wenda yazima burundu ngo umuntu amubure kuko ni umuntu azi hip hop ajyana n'injyana ni umuhanga ntagashobora kubura kuri ubu urebye trap cyangwa se umuziki warasi ubona gute ukurikije uko ubona na generation young generation Racine wow ntago mu muziki wanjye nigeze ni interactinga na Racine cyane ariko ndumva producer wanjye Scott yaramukoreye ni generation iriho ari mu rugendo rwa generation iriho kuko akora trap nk'injyana igezweho nubwo ari umu lyricist cyane kurusha uko ari umutraperi nyine birivanga ariko birahura iyo ufashe lyrics nyinshi cyane ukazishyira muri trap ari injyana umuntu amenyereye kubouncingaho ntacyo bitwara bijya ku murongo ari mu murongo nk'abandi ari kumwe n'abandi muri ino generation uhuza gute rero afrobeat no gukora rap uhuza gute afrobeat na rap akenshi ubu ngubu aho umuziki ugeze ni injyana zikunda gufatana cyane kuko uburyo umuntu yakora afrobeat biroshye kuba yabukoramo trap biroshye kuba izo njyana ebyiri yazifatanya ni akantu akenshi kari gashya ntabwo byari bimenyerewe tujya kubikora njye na producer Scott byari ibintu bishyashya yari experiment nshyashya dushaka gukora turabikora birakunda ni ibintu ushobora gukora ukabifatanya bigakunda iyo rero ufite ubushobozi bwo kubifatanya biba byiza umuziki ugenda neza wakurikiye umuziki wagiye ubona amatsinda mu Rwanda yevuri wani ukuntu yagiye asenyuka niri tsinda mu Rwanda ryasenyutse bikakubabaza kandi aho ntabwo ritanga icyizere cyangwa se wakuze unafanukana ariko gusenyuka ryo bikakubabaza nakuze nkunda hip hop cyane nakuze nkunda Tuff Gang ryari itsinda ubona ko rifite future buri mu mambure yari yishoboye mu mambure yari akomeye ryari itsinda ntabwo byari bikwiye ko risenyuka iyo iryo tsinda riza kuba rikiriho ubu ngubu ryari kuba ari itsinda rikaze cyane ni ukuvuga ngo ubabazwa n'uko Tuff Gang itakiriho cyane ubona ari icyizere se ko yagaruka abayiriyemo barahari ariko sinzi wenda umuntu akurikije amakuru n'ukuntu agenda yibona ntago sinzi barakorana babiri ariko bose hamwe ni ibintu umuntu yifuza kuba byaza ariko kuba bidahari ni ikibazo uriya muziki wa iriya revolution yabo si ubundi baza bakurura muziki bigakunda bo ntabwo wabasize si jenerasiyo oya hip hop gukora hip hop iyo wari umuhanga ugakora hip hop mu bihe byashize kuza ukagendera mu muziki ugezweho ubu ngubu muri trap ntabwo ari ibintu byakugora warabashije gukora hip hop y'icyo gihe ntabwo wabasiga burundu bashatse baza bakawukora ahubwo sinzi impamvu batajya wenda mu murongo wa hip hop igezweho cyangwa wa trap kawuti yuri byibona ahazaza hawe umuziki hawe shipi nuwo tujya munsi ubona gute kawuti w'imyaka nka 20 iri imbere mu muziki akenshi umuntu akora nko ku giti cyanjye umuziki nkora ngerageza kuyiminga mu buryo buri international cyangwa se uburyo buri global byaba ari byiza umuziki wanjye waravuye mu Rwanda ukagera mu bindi bihugu ukambuka ukagera mu bindi bihugu nk'aho tureberaho Nigeria cyangwa ibindi bihugu
mu gihe aho abantu bavuga ko turi gukora umuziki ujya nkaho ugenda kimwe Afrobeat zikorwa kwa Element nyine ukumva umuziki numwe ukora ama beat nibwo mukora trap ntago izorombuga bizigira ku buryo bagukora beat nubundi nkiyo runaka bamukoreye bon sinzi niba umuntu yavuga ko umuziki usa abantu wenda bari gukora umuziki usa ariko bo byagorana kuba wavuga wenda ko umuziki abantu bari gukora ubu ngubu usa hari ndimbo wumva ukumva zirasa ariko ku ruhande rwacu muri trap nago ushobora kumva injyana zisa nago ushobora kumva indirimbo zisa kuko buri wese agenda afite target afite style ashaka ndashaka kumwera muri ubu buryo ndashaka kudukora wenda afite ide already mu mutwe yiwe ashaka kumwera muri ubwo buryo muri trap nago bisa no muri afrobeat sinzi nawe bisa ntago injyana zishobora gusa burundu zishobora guhuza ama instruments zishobora guhuza ama applications ariko ntago zasa burundu Krauti hirya y'umuziki ubundi ukora iki wize amashuri angahe narangije na graduatinze with a bachelor's degree muri 2019 nize itangazamakuru n'itumanaho basically naho ngaho ubu ngubu ibiri navuye mu ishuri then nkomeza mu muziki umunsi ushize twabonye umuhanzikazi muri umuntu wize akamikazi yemerera industry ko yatsinze igitego iriya nkubura yimenye narayimenye wayakiriye ute nk'umuhanzi wa uburyo njye nayimenyemo sinzi byari bikiri nk'ibihuku cyangwa se ari akamimu nago nago nayo nakamenya se ibintu biragana he ibintu birajyaye nanjye ndi mu bategeje nyine ngo bamenye se ni ibiki nk'umuhanzi ushobora kwishima ukemera ibintu bidashoboka ibintu bidashoboka nka gute mu buhe buryo nk'ubu Krauti nk'umuhanzi nk'umukinnyi agatsingite ukavuga tuzaze ngo uhinze wenda nta nifu wa nago njye nabikora nta nubwo nsobanukirwa impamvu umuntu yabikora niba uzi ko udafite ikintu sinzi impamvu wakemera kuri bugehereza umuntu kandi ntacyo ufite turagana ku musozo indirimbo zawe umuntu yazikura he abazigura bari diaspora bazikura he ama platform yawe indirimbo zanjye ziri kuri platform hafi ya zose Spotify Shazam Audiomack wa ufollowinze inkuta zanjye za social media Krautiko ahantu ari hose kuri Facebook Krautiko kuri Instagram Krautiko kuri Snapchat ahantu hose hari ikibazo cy'amatsiko nshobora kubaza ari Marina na Butera Knowless nari ndi muhanga mu kuririmba umuziki uri subjective buri wese abona ibintu mu ruhande rwe ntabwo navuga muri rusange ngo ingwe niyo muhanga gusa ku giti cyanjye bitewe n'umuziki nkunda kumva Marina niwe ushobora kuba akora umuziki numva nkumva wa niwe mwiza niwe mprefera ku giti cyanjye hagati ya Clarissa Karasira na Aline Sano ninde wa prefera bo nkurikije ukuntu wenda nagiye njya mu ma karaoke menshi cyangwa se nkabona ama performance menshi ya Aline Sano ntabwo nigeze mbona ama performance menshi ya Clarisse Karasira cyangwa se wenda indirimbo ze nyinshi niyo mpamvu akenshi mprefera ku Aline Sano kuko wenda ariwe nabonye ibihangano bye byinshi n'ubuhanga bwe nguko uko byari bimeze uyu munsi ubwo twasozaga icyumweru ariko tunasoza n'ubundi ukwezi tuzongera mu kimwe gitaha twatangiye ukwezi gushya ni Nyarwanda Show tuzatumye tubagezaho amakuru y'abasitari amakuru y'ibyamamare mu ngeri zitandukanye tubaha abatumirwa mukaganira mukaba bamwabaza ibyo mwifuza twagane na Krauti uyu munsi akora afrobeat akora na rap ni umusore uri kuzamuka mu muziki ariko ufitanga icyizere ku miririmbire turabasaba kumushyikira mukajya ku mbuga zose yavuze za Spotify za Tidal za hose aho indirimbo ze ziri YouTube nayo araje abahe EP mukanya mu mushyigikire kandi dukomeze guteza imbere umuziki nyarwanda Jabres Imani bane namwe